Padiri ahita afunga, umukobwa asigara ari kurira. Umukobwa urukundo rwamusajije kugera naho azaho batangira penetensiya kugira ngo abwire uyu mupadiri ko amukunda. Uyu mukobwa yasohotse ahangaha ari kuvuga ati ibi bintu byo gukunda padiri no kugwa mu rukundo nawe nari nzi ko bibabaza pe, ariko ntabwo nari nzi ko umutima ushenjaguritse cyangwa se umutima wamenaguritse ubabaza cyane kurusha ubushye. Dutangiranye n'umukobwa ugiye kwambuka umuhanda ari kumukobwa yibereye muri telefone. Muri uwo muhanda ari kwambuka, inyuma ye haturuka imodoka yahorereye cyane, ndetse imbere y'iyo modoka hari undi mugabo uhita ubibona ko uyu mukobwa bagiye kumugonga. Umukobwa mu kwisama yasandaye ahindukira imodoka igiye kumugeraho, wa mugabo ahita muyora mushyira ku ruhande, imodoka iratambuka. Uyu mugabo amaze kurokora uyu mukobwa mwitegereza mu maso. Umukobwa ati icyo gihe narokowe n'umugabo mwiza cyane kurusha abandi hano ku isi, ariko arimo kumureba mu isura. Ako kanya uyu mugabo yahagurutse kuri uyu mukobwa, umukobwa nawe ariko amwitegereza, ndetse uyu mugabo aramuhagurutsa. Umukobwa akomeza avuga ati iki gihe nta nubwo nigeze ntekereza ko ryari ryo tangiriro ry'inkuru yanjye y'urukundo. Uyu mugabo nawe nk'umuntu maze gufasha umukobwa, yari yambaye furari mu ijosi, kwa kundi nyine furari umuntu ibiri kumuniga, umugabo mu kuyikuraho kumba umugabo yambaye ishati y'abapadiri. Umukobwa mu kubibonagwa mu kantu ati nibwo nari mbonye ko ngiye kugwa mu rukundo n'umugabo w'umupadiri ukiri mutoya kandi mwiza cyane kuri iyi si. Umukobwa uko yitegereza uyu mupadiri, umupadiri aramubaza ati umeze neza? Umukobwa yahezeyo ati nyine meze neza. Wowe se? Umupadiri aramusubiza ati cyane rwose, nanjye ndashimira Imana kubera ko meze neza. Nguhaye ikaze mu gasobanuye k'uyu munsi. Wowe ukunda inkuru z'agasobanuye, ngenda nkugezaho umunsi ku munsi. Reba hano hasi ukande ku ibuto ya like, ndetse niba utarakanda no kuri subscribe nayo ukandeho, kugira ngo buri uko nshyizeho agasobanuye ujye uhita wakira ubutumwa bukubwira ko ngashyizeho, noneho ntiwirirwe ushakisha. Uyu mukobwa yakomeje kwitegereza uyu mupadiri cyane, arivugisha mu mutima ati mana yanjye, ese ibi ni ibiki ndimo kuvuga? Padiri ahita amubaza ati none se urashaka ko nguherekeza mu nzira wari ugiyemo? Umukobwa arahakana ati oya, urakoze cyane, ndijyana. Umupadiri aramusubiza ati oke, nta kibazo, noneho reka nanjye nkomeze inzira zanjye. Ako kanya baratandukana. Umukobwa asigara yibaza ati mana yanjye, ese ni ukubera icyo uyu mupadiri muhakaniye nkamubwira ko ntashaka ko tujyana? Ese ni ukubera iki muhakaniye? Nyagasani, uyu mukobwa yaguye mu rukundo n'umupadiri. Ako kanya uyu mukobwa ahantu akora muri restaurant ahita aza ibintu byose abibwira uyu musore bakorana. Umusore aramubwira ati Jane, wasaze, ntabwo bishoboka ko wagwa mu rukundo n'umupadiri, urukundo rwanyu ntabwo rushobora kuramba cyangwa se ngo rushoboke. Umukobwa aramubwira ati oya, ariko inkuru zose z'urukundo zigira ibisitaza n'ibintu bizitambika. Reba Romeo na Juliette, reba Jacques na Rose bo muri Titanic. Ati rero bino birashoboka? Uyu musore aramusubiza ati uravugisha ukuri? Wa mukobwa we, izo ni inkuru z'urukundo zo mu bitabo ndetse no mu mafilime. Rero rekeraho ngaho kugenda ushaka kuguruka mu bicu no mu kirere, nurangiza ugaruke hano ku isi. Mbese ni nko kumubwira ati kuba wakunda umupadiri, ibyo ngibyo ni ibintu bidashoboka na gatoya. Ako kanya amaze kumubwira gutyo, hano muri restaurant yabo wa mupadiri aza yinjira. Umukobwa mu kumubona ndetse n'uyu musore nawe mu kumubona, umukobwa ahita avuga ati oya, cyangwa se birashoboka ko umuntu ashobora kuva mu kirere ngiye wakanyisangira hano ku isi? Ni nko kuvuga ko uyu mupadiri kubaje hano, uyu mukobwa ahise yiyumvamo nyine ko umupadiri aje kumureba. Abangaba bitegera uyu mupadiri, baramwitegereza. Umupadiri ahita agera imbere y'uyu mukobwa ati igitondo cyiza muntu w'Imana. Umukobwa akomeza kumwitegereza ubona amaso yahezeyo. Padiri nawe areba ku mupira uyu mukobwa yambaye, asomaho izina rye, arangije aramubwira ati Jennifer, mbese nko kuvuga izina rye amusuhuza. Umukobwa areba kuri baje yambaye, umukobwa akomeza kumwenyura. Padiri nawe amwica mu mutwe ati mbega izina ryiza ufite wa mukobwa we. Umukobwa ati urakoze, urakoze cyane, ariko nyine ushatse wanyita Jenny Padiri we. Ako kanya Padiri aramwenyura
Ati nanjye nubishaka unyite Scott ibyo kumpamagara padiri. Wa musore uri ku ruhande araseka. Uko aseka abari kuyu mukobwa Jennifer amwitegereza. Umukobwa abwira padiri ati none se uri hano? Padiri aramubwira ati ndi hano kugira ngo mumpaga kawa rwose niko kanzanye. Umukobwa nawe mu buhubutsi bwinshi bigaragara ko yatwawe n'amarangamutima ati rwose biranshimishije ko kuba ngiye kugukorera gakawa ndetse nta nubwo uririrwa wishyira kuko gakawa kari ku nzu yacu. Nyine niko imvugo bakoresha ngo it's on house, kuvuga ko nyine agiye kukamuhera ubuntu bo bakishyura. Ako kanya umukobwa yagiye mu bintu byo gutegura gakawa agategurira uyu mupadiri. Wa musore uri ku ruhande ahita abaza padiri ati none se padi uturutse ahantu kure hose ukorera uje hano muri iyi coffee shop yacu kugira ngo uhabwe gakawa k'ubuntu? Uyu musore biragaragara ko afite amakantu kifuhe cyane ko urana abantu babo bakorana. Hari ukuntu nyine wasanga uyu musore hari uburyo yiyumvira uyu mukobwa kuko iri ni ijambo ryifuhe. Padiri nabo mukubyumva ahita avuga ati oya ntabwo nkorera kure kubera ko nkorera mu rusengero ruri hari inyuma gatoya, rero kuza hano nkaba naza gusaba gakawa ntabwo ari ibintu bikomeye. Umukobwa arabyumva aranahindukira kumenya ko uyu mupadiri nyine akorera hano hafi. Umukobwa ati biragaragara ko iri ari igeno cyangwa se destiny kumva ko uyu mupadiri akorera hano hafi. Umukobwa ahise avuga ngo iri ni igeno. Muri uko kurangara reba padiri niko imashini ikora kofi yamucitse ayikoresha nabi nyine iramutwika. Umupadiri nawe arabibonetse n'uyu musore bakorana, umukobwa we yari yarangaye. Uyu musore bakorana ahita amufata atangira kumwitaho ku kiganza aho imashini imutwitse. Ari nako abwira uyu mukobwa ati umva nkubwire wa mukobwa we Jennifer, uyu mupadiri ni umugaragu w'Imana. Ariko ku mpamvu zimwe na zimwe uyu mupadiri biragaragara ko hari ibintu byo mu kuzimu birimo kumugendaho bitumye aza kukureba ahangaha none dore ibikubayeho aguteje. Umukobwa aramubwira ati kikeka wa musore we atanakumva. Umukobwa arahindukira areba padiri. Uyu mukobwa arangije abwira uyu mupadiri ati wa mupadiri rwose igihe cyose uburi iruhande rwanjye iyo ndi guhura n'ibyago. Padiri aramusubiza ati cyane rwose buri ibyo bintu bikunze kubaho kugira ngo mbe ndi hafi nkwereke inzira ugomba gucamo. Umukobwa arabyumva gusabura ubusobanuro ari nako yitegerezanya n'uyu mupadiri. Ako kanya padiri bamaze kumuhereza gakawa arangije arisohokera aragenda. Gusa umukobwa we yamaze gusara yasariye umupadiri kuko no kumukuraho amaso byanze. Asigara yivugisha ati urambwiye ngo kunyereke inzira ya nyayo, inzira se yo ku rusengero cyangwa? Mbese uyu mukobwa ni nko kumva ko uyu mupadiri amubwiye ko inzira igana ku rusengero ariho yamusanga. Buriya abantu bari mu rukundo baba bameze nk'umusazi nyine tu bajya banabivuga ko umuntu uri mu rukundo bameze nk'umusazi. Padiri aramubwiye ngo mbade hafi yawe kugira ngo nkwereke inzira ya ngombwa yo gucamo cyangwa se ya nyayo. Umukobwa we yiyumviye ko padiri amubwiye ati uzansange ku rusengero. Umusore barakorana arangije aramubwira ati wa mukobwa we uri serious cyangwa wasaze? Uyu musore ameze nk'umuntu ufite akantu kifuhe. Arangije akora ibyo akora ava ahangaha bigaragara ko anafite n'umujinya. Umukobwa akomeza kwivugisha ati kuva icyo gihe uyu mupadiri nta n'umunota n'umwe wigeze utambuka, buri munsi ntamutekerejeho cyane. Umukobwa yahezeyo ndetse igihe cyose nabonaga uyu mupadiri arimo gutambuka ntabwo namukuragaho amaso, mbese nahoraga ndi kumureba. Umupadiri nawe akagera ahangaha imbere y'aho uyu mukobwa akorera akamwica mu mutwe akamusuhuza. Umukobwa nawe akamwenyura akanamupepera. Umukobwa yaguye mu rukundo. Gusa gupfa kumenya amarangamutima y'uyu mupadiri byo ntabwo nyine byakoroha ngo umuntu amenye uko biragenda. Umupadiri akigendera umukobwa nawe agasigara kano y'amaso. Ibyo ngibyo ntabwo byatinze. Umukobwa nyuma yo kubona yarahezeyo cyangwa se ibindi yahisemo kwerura aza aho bagira mu ntebe ya penetesiya. Arangije yicara amahangaha umupadiri nawe arafungura kugira ngo atange penetensiya. Uyu mukobwa adaciye ku ruhande ahita abwira padiri ati padi ndatekereza ndi mu rukundo nawe. Padiri agwa mu kantu ndetse areba uyu mukobwa ahita amusubiza ati oya ntukabikore Jenny, ntukabikore ibintu byo kugwa mu rukundo nanjye. Umukobwa ati ariko ngiyewe kuva nakubona ndi kwifuza kuba ndi kumwe nawe ibihe byose, nshaka kuba ndi kumwe nawe.
Padiri aramusubiza ati ibi bintu wa mukobwa we ntuzongere no kubitekereza uri aha hantu muri uru rusengero. Aka kanya sohoka hano muri iyi kiliziya utanarakaza nyagasani ugatuma rakara. Padiri ahita afunga umukobwa asigara ari kurira. Umukobwa urukundo rwamusajije kugera naho azaho batangira penetensiya kugira ngo abwire uyu mupadiri kwa mukunda. Uyu mukobwa yasohotse ahangaha ari kuvuga ati ibi bintu byo gukunda padiri no kugwa mu rukundo nawe nari nzi ko bibabaza pe, ariko ntabwo nari nzi ko umutima ushenjaguritse cyangwa se umutima wamenaguritse ubabaza cyane kurusha ubushye, ubushye kuri uyu muntu aba yatwitswe n'umuriro. Uyu mukobwa yagarutse aho akorera, uyu musore nawe amuzanira ibyo kunywa n'ibyo kurya, amubaza ati none se kuboko kwawe kumeze gute. Umukobwa ati Brian, ikiganza cyanjye kimeze oke, meze neza, ndetse buri gihe uhora ukumbaza ibibazo, ukambaza ibibazo mu gihe kitari icyanyacyo. Uyu mukobwa nyine kuba bamukatiye anafite n'umujinya, ndetse uyu musore bigaragara ko amwitaho, kumubaza ngo ameze gute nyine abizi ko ari muri iki gihe cyo kuba ari heart broken, umutima wushenjaguritse. Umukobwa niyo mpamvu mubwiye ngo buri gihe amubaza ibibazo bitari ibya nyabyo. Umusore aramusubiza ati umva nkubwire mukobwa, ndabyumva, utegereje nyine umuntu wa nyawe wo kugwa mu rukundo rwawe, gusa ariko mfite ikibazo kimwe wa mukobwa we. Ese utekereza ko ijuru riba rizi ibyo uri kurota cyangwa se inzozi ufite? Umukobwa aramusubiza ati Brian, ibyo birahagije. Umusore akomeza amubwira ati niba rero ijuru ritekereza ku bitekerezo byacu n'ibintu twifuza, wa mukobwa we bidatinze urajya mu kuzimu, inzira yawe irajya mu kuzimu, ndetse mu kuzimu urajyanamo n'uriya mupadiri wa mukobwa we. Ni nko kumubwira ati niba utekereza ko ijuru, nyine abantu twese twizera ko ijuru ari ryo ritugenere uko tuzabaho n'ibintu byose dukeneye, rero kuba uyu mukobwa yabyirengagije azi neza ko umupadiri adashobora kujya mu bintu by'urukundo, ati niyo mpamvu nyine arajya mu kuzimu kuko ntaho bibaho k'umukobwa akunda umupadiri. Umukobwa amubwira ati waretse wa musore, ubundi uri mu biki? Ibyo bintu uri kumbwira ni ibiki? Padiri ahita yinjira hano muri iyi coffee shop yabo avuga ati none se naba ninjiye mu gihe kitari icyanyacyo? Umukobwa arahaguruka. Umusore ahita amusubiza ati oya padiri, ndetse turishimye cyane kongera kukubona mu ngoro yacu icuruza ibintu by'amakawa ndetse n'ibishyimbo, ndetse cyane cyane mu bantu bari bagutegereje uyu mukobwa Jennifer yaragutegereje cyane. Umukobwa arahindukira areba uyu musore, gusa uyu mupadiri ahita abaza uyu mukobwa ati ukuboko kwawe kumeze gute se wa mukobwa we? Umukobwa ati kumeze neza, urakoze cyane, ndetse reka nze ngukorera agakawa igitaraganya. Padiri aramusubiza ati oya, ntabwo ndi hano kugira ngo nkorere agakawa Jenny. Uyu mukobwa mu guhindukira padiri ahita amubwira ati nashakaga ko wasohokana nanjye ku munsi w'ejo tugasohokana. Uyu musore arikanga. Padiri akomeza abaza uyu mukobwa ati ese urabivugaho iki? Umukobwa ati ibi bintu rwose ntabwo nabikekaga padiri. Umusore nawe wa wundi Brian bakorana ahita amuca mu ijambo ati ariko ntabwo ntekereza ko Bibiliya yemerera abapadiri gusohokana n'abakobwa ngo bajye hanze. Padiri aramusubiza ati ntabwo ari ugusohokana byo guteretana wa musore we, ni ukugira ngo njyewe n'uyu mukobwa dutemberane. Umukobwa nawe mu buhubutsi bwica ahita avuga ati cyane rwose njyewe ndishimye cyane kuba ngiye gusohokana nawe padiri. Uyu musore ufite ifuhe areba ku ruhande. Padiri ati rero ejo nzaza kukureba nyuma yo gusoma misa nkurebe tugende dutemberane. Umukobwa aramwenyura, wasanga ategereje ko padiri yisubiyeho, gusa simbizi. Ako kanya wa musore Brian ahita avuga ati padiri, nizera ko nyuma yo gutemberana n'uyu mukobwa uzahita ujya mu ntebe ya penetensiya. Uyu mukobwa ahita amutonganya amubwira ati ibyo ni ibicuri kuvuga, ese ubundi ni ukubera icyo ubyitayeho wa musore we? Uyu musore arangije aramusubiza ati impamvu Jennifer ni uko wasomye ibitabo byinshi cyane, ukareba n'ibifilime byinshi cyane, none bikaba biri kukongoza, ukaba uri gutekereza ko urukundo rushobora kujya aho rushatse, bityo ngo wowe wakundana na padiri. Padiri birabujijwe ko ajya mu rukundo wa mukobwa we, ibyo bintu biri kukongoza ntabwo bishoboka, ndetse impuruza zose ziguha gasopo ugenda uzanga kandi ziri hafi yawe iruhande rwawe, ibyo bintu ntabwo uri kubyitaho. Umukobwa arabyumva. Kumbe uyu musore ni nko kumubwira ati njyewe mpora nguha impuruza, ndetse wa mukobwa we nanakwitayeho, ariko wowe uri kugenda ugana mu nzira itari iya nyayo.
Umukobwa mu kubyumva ahita amwenyura avuga ati umva wa musore we Brian urimo kundenganya none se ni njye uje nkisaba kujya kwitemberana cyangwa padiri ni uje arabinsaba umusore arabyumva umukobwa ariko arababaye ndetse anababajwe no kuba uyu musore ari kumufuhira mu mutima akomeza yivugisha ati njyewe nari ndimo gutekereza no kwiyumvamo ko uyu musore Brian ari kugerageza kunsenya no ndetse no kunsenyera inzira abikoreye ubushake ariko nta gitekerezo nari mfite ko uyu musore Brian ari inzira karengane atari we muntu urimo kwangiza ibintu byose uyu mupadiri n'uyu mukobwa Jennifer batemberanye hano padiri barimo kuganira aramubwira ati wa mukobwa wa Jennifer banyimuriye ku yindi paruwasi ndetse iyo paruwasi iri kure cyane ya hano turi umukobwa agwa mu kantu ati uvuze iki padi none se ni ukubera iki umupadiri aramureba umukobwa avuga ati binda kwinginze ntubikore padiri ati ibingibi ngiye kubikora umukobwa ati ariko ndi mu rukundo nawe ndetse ndi mu rukundo rwa nyarwo kurusha izindi nkundo zose zibaho hano ku isi uyu mugabo aramusubiza ati wa mukobwa wa Jennifer waguye mu rukundo rudashoboka ndetse waguye mu rukundo nibyo ubona waguye mu rukundo n'isura yanjye ariko ibyo wowe uri kwiyumvamo ntabwo ari njyewe wanyawe cyangwa se ukuntekereza ntabwo ari uwo ndiwe uyu mukobwa arangije aramusubiza ati oya yego isura yawe ni nziza padiri ndetse uri na mwiza ariko ntabwo ariyo yatumye njya mu rukundo nawe njyewe roho yawe ndayibona nkabona uri mwiza imbere ndetse uri mwiza imbere n'inyuma niyo mpamvu nagukunze ndetse bitaba ibyo iyaba utari umuntu mwiza ntabwo uba warantabaye kiriya gihe ubwo imodoka yari igiye kungonga padiri yahise asubiza uyu mukobwa Jennifer ati none se Jennifer bino bintu uri kurya wabikuye hehe umukobwa mu kubyitegereza bari bwatungurwa ati Brian dukorane niwe wabimpaye ariko biriho ubunyobwa hari icyo bivuze se cyangwa se hari icyo bitwaye uyu mupadiri aramusubiza ati ariko wowe ibyo uri kurya nta bunyobwa burimo uyu mukobwa aramusubiza ati yego uriya musore Brian buruko ngiye kurya bino bintu ubunyobwa abukuramo kubera ko mfite allergie na bino bikomere mfite ku mubiri kugira ngo bitangirika padiri arangije aramusubiza ati rero wa mukobwa wa Jennifer ntabwo ari njyewe muntu ugutabara igihe cyose nk'uko uhoza uri kubivuga cyangwa se uhora ubimbwira muri make ni nko kubwira uyu mukobwa ati wa mukobwa we ufite umuntu ugukunda hariya hirya ku ruhande wowe ukishyiramo ko unkunda kubera ko ngutabara ngo buri gihe mpora iyo uri mu byago ariko ntabwo ariko bimeze umukobwa bitekerezaho ati ariko ati none se cya gihe turi ku muhanda uyu mupadiri aramusubiza ati kiriya gihe nari impari kugira ngo nkwereke inzira wa mukobwa we ndetse aka kanya ubwo bimeze gutya ngiye kwikomereza inzira zanjye inzira natangiye uyu mupadiri aramwegera musoma ku ruhanga uyu mukobwa bya bindi yarazi ko barimo kumwereka inzira kumbe uyu mupadiri yaragamije kwereka inzira uyu mukobwa kugira ngo amwereke umuntu wa nyawe umukunda uyu mukobwa yasigaye arimo kurira nyuma yuko padiri yigendeye arimo kurira umutima we washenjaguritse nyuma yo kubona ko urukundo rwe rudashoboka umukobwa yicara ahangaha umukobwa akomeza kwivugisha ati urukundo rwanjye rw'ingenzi cyane rurenze mu buzima bwanjye byarangiye ruhindutse inzira inganisha ku rukundo rwa nyarwo ariko se ndacyafite amahirwe yo gusubiza ibihe inyuma kugira ngo urwo rukundo rwanjye ngende ndurebe uyu mukobwa ni nkaho yari yizi isomo byo kumenya ko uyu musore Brian ari we umukunda ahubwo bya nyabyo uyu musore Brian yari yibereye ahangaha muri coffee shop arimo no kwakira abakiriya umukobwa Jennifer arinjira aza mureba umusore Brian nawe aramureba aramubaza ati nibicyo uriya mupadiri yagukoreye ese yigeza kwangiriza uwo mupadiri ari hehe kubera ko yarabonye nyine uyu mukobwa Jennifer aje yinjira arimo kurira umukobwa Jennifer arambika ibintu byose yari afite ku ruhande abwira uyu musore Brian ati Brian ndagira ngo unyumve neza umuntu hano waba wababaje undi muntu ntabwo ari uriya mupadiri Scott ahubwo ni njyewe muri make nko kumubwira ati njyewe ni njye wahoze wibabaza cyangwa se nawe nkaba narakubabaje natekereje ko wowe ushobora kuba warafunze amaso ukaba utabona urukundo njyewe ngende nerekana kuri uriya mupadiri Scott ariko ukuri kwa nyako nuko ari njyewe wari warafunze amaso nkigira impumyi ari njyewe udashaka kureba ukuri aho kuri
nashakaga urukundo ahantu rutari ndetse ahantu ntashobora kurubonera nko mu bitabo no mu mafilime nkuko wahoze ubimbwira ndetse ibyo byose nabikoraga nirengagije urukundo rwa danje rurenze rundi ruhande kandi rwampoze iruhande impande zose ndetse urwo rukundo nyirarwo akaba yaramfashaga akaba ari umuntu wumva unyitayeho buri gihe ndetse akaba ari nawe wamfashije kuba namenya no gukora bino bintu by'amakawa ndetse n'ibitumbu wa bino birimo ubunyobwa byose akaba ariwe mbikesha ati rero Brian umbabarire cyane ndagusabye umbabarire ndetse ndashaka kumera nkawe muri make nko kumubwira ati kubera ko unkunda nanjye ndashaka kugukunda nkuko unkunda uyu mukobwa yamaze kwiga isomo ry'uko nyina atashobora gukundana na padiri uyu musore Brian yamufashe ibiganza umukobwa nawe amureba mu maso bararebana uyu musore arangije aramubaza ati none se umukobwa aramusubiza ati nyine none se bwa nyuma na nyuma byibura wansoma umusore nawe mu buhubutsi bwinshi nk'uwarubirwaye ahita musoma barafatana bigaragara ko nyine uyu mukobwa amaze kubona ko umuntu umukunda wa nyawe ari uwo atakundaga bya bindi byo kuvuga ngo hari igihe ukunda umuntu nawe yikundira abandi padiri yikundiye imana wowe uri kumuzanaho ibintu ngo uramukunda ngo ibiki n'ibiki ntabwo ibyo bishoboka umukobwa akomeza avuga ati rimwe na rimwe urukundo rukunze kugaragara nk'ikintu kibujijwe cyangwa se ikintu umuntu adashobora kugeraho ariko nanone urukundo ruba ruri hafi yacu mu ntambwe za hafi cyane kurusha uko tubitekereza ikintu cy'ingenzi ni uko hagakwiye kuba hari umuntu uri hafi cyane kugira ngo atwereke inzira ya nyayo kugira ngo tugere kuri urwo rukundo rwacu ibyo ngibyo bivuga ari nako asomana n'uyu musore Brian wa mupadiri wamweretse inzira yuko agomba gukundana na Brian ari aho ngaho mu kirahuri abireba ndetse yimwenyurira nuko nguko uyu mukobwa yaguye mu rukundo n'uyu musore yari yaraciye amazi akikundira umupadiri binagaragara kuri ya musore yari yaramubwiye ko amukunda namwitaho kuva kera cyane ariko uyu mukobwa atamukunda n'urukundo rwe atabasha kurubona reba hano hasuka nda ku buto ya like niba ukunze kano gasobanuye nkugejejeho muri comment hano hasi utubwire uko ukabonye kimwe nuko udusobanuye twose tugenda tukugeza aho ugenda utubona ndetse n'ibinaba ngombwa utubwire nk'agasobanuye twagushakira hano muri comment ako gasobanuye tugashake tukakuzanire reba hano ibumoso ureba agasobanuye keza ngukiriyeho nagukoreye ejo imana ibahe umugisha ndabakunda cyane agasobanuye gakurikiyeho ntituze kuburana.